Hi guys, nongeye kubasuhuza nk'uko bisanzwe, ni Seriveriye Channel n'Ibyiza TV. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amakuru avuga mu ikipe ya APR FC. Ikipe ya APR FC yamaze kuba nk'uko nagiye mbibabwira, yamaze kuba ivugana na rutahizamu ukomeye cyane, ndetse nanone yamaze rutahizamu w'ikipe ya APR FC Mamadou Sy nawe yamaze kuba ashakwa na ekipe ikomeye cyane mu gihugu twegeranye cy'abaturanyi. Kandi tubabwire ko ikipe APR FC ifite projet irenze ukwemera. Urasabwa gukurikira iyi video mpaka irangiye, kuko ikipe APR FC ibintu yabishyize ku rundi rwego. Noneho kora subscribe kugira ngo tugendane akantu ku kandi, wibuke no gusharinga ku nshuti zawe kugira ngo nazo zidacikwa n'aya makuru, ndetse nawe kugira ngo uze kumva iyi video mpaka irangiye kugira ngo uze kubona abo uganira nabo. Hari igihe twajyaga kera tukiri batoya nyine, twabaga turimo kuganira kwenda ku ma ekipe, kuko nyine nakuze nkunda ibintu bya football nyine. Hagiye wabaga uri kuganira n'abandi, muri kuja impaka ku ma ekipe, ikipe ntiratsinda, yatsinze, ese umukinnyi n'uyu, gutya na gutya nyine. Ubu ugasanga bamwe ari kuburana amahugu, nta kuburana ibitabaho, yarabyumvise cyangwa se nawe no kugira ngo yitwikire. Oya, kurikira iyi video, ahasigaye uze kugira ngo nawe ubone icyo uganira n'abandi. Ikipe APR FC, reka amakuru yacu tuyatangirire umwo. Reka tubabwire ko nkuko nagiye mbibasezeranya, nababwiye ko ikipe APR FC ifite yari irimo kuganiriza rutahizamu ukomeye cyane wigeze no kuyicamo, ubu ngubu nta ekipe afite kuko yari yaragiye gukina i Burayi. Uwo rutahizamu nta wundi, ariko reka manze mbabwire, reka mbabwire ko ikipe APR FC nanone, reka manze mbabwire ko ifite umutoza wa Yanga. Umutoza wa Yanga muri kumureba, umwe uyivuyemo iyi saison, wayitozaga muri uyu mwaka tuvuyemo. Ikipe ya APR FC nababwiye ko hari umutoza barimo kuganira, umutoza wa Yanga byaranze, Darko Novic, Yanga byakunda agomba gusohokamo, kuko mu masezerano basinyanye, yasinyanye na ekipe ya APR FC, nayo ndaza kuyabanyuriramo. Ariko reka dutangirire kuri rutahizamu. Rutahizamu ekipe ya APR FC ishaka gusinyisha ni rutahizamu ukomeye cyane, kuko akinira na ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Ni rutahizamu w'umunyarwanda, ni rutahizamu ugeze no guca mu ikipe ya APR FC. Bikaba bivugwa ko, si n'ibivugwa, byamaze kuba confirm, kuko ni rutahizamu ukomeye cyane, ni rutahizamu uvuye i Burayi, kuri ubu nta ekipe afite. Rutahizamu nta wundi ni Nshuti Innocent. Nshuti Innocent uherutse kuva mu ikipe ya APR FC akajya i Burayi. Murabizi ibitego afite muri ekipe nationale. Nshuti Innocent agize ibitego 4 yatsinze ama ekipe akomeye y'ibihugu. Reka mbabwire tutararenga ahangaha, nkimara kubona ikipe ya APR FC yamaze kwemeza ko Nshuti Innocent ubu ari umukinnyi wa ekipe ya APR FC bidasubirwaho. APR FC niramuka isinyishije Nshuti Innocent, ni deal ewana ikomeye cyane ekipe ya APR FC iraza kuba irabikoze, kuko sinshidikanya ko muri Kanyarwanda yacu hano mu Rwanda nta rutahizamu nimero 9, typical nine mugongoni, nta rutahizamu waza arusha Nshuti Innocent. Impamvu ni iyi: Nshuti Innocent afite ibitego 4 mu ikipe y'igihugu kandi yatsinze ama ekipe akomeye, my friend. Kandi ni ibitego yatsinze, nta risi penalite. Murabizi no mu ikipe ya APR FC ntago penalite yaziteraga, ntiyateraga penalite. Ubwo rero Nshuti Innocent yamaze kuba yumvikana na ekipe ya APR FC. Ariko reka mbabwire kuko na rutahizamu ukomeye cyane ikipe ya APR FC irimo gukoresha ubu nawe yamaze kuba yumvikana na ekipe ya Yanga. APR FC murabizi ifite ba rutahizamu babiri, hariho rutahizamu Mamadou Sy Umunyamauritania ndetse na Victor Mbaoma Chukwuemeka. Mamadou Sy, oya, reka mbahere kuri Mbaoma. Victor Mbaoma Chukwuemeka ni Umunyanigeria. Umunyanigeria ni ukuvuga ngo Mbaoma murabizi ko amasezerano ye ari burangirane n'uyu mwaka. Mamadou Sy rero kuri iyo mpamvu, kubera iyo mpamvu, yamaze kuba yumvikana na ekipe ya Yanga. Namaze kugwa kuri dosiye, ikipe ya Yanga irimo kuganira na Mamadou Sy, ndetse nanone namaze kugwa kuri dosiye ikomeye cyane, aho naguye ku kavidewo gakomeye cyane, papa wa Mamadou Sy ndetse na mama wa Mamadou Sy, umubyeyi n'ababyeyi ba Mamadou Sy barimo kumubwira bati genda. Ubwo Mamadou Sy yiteguraga kuza mu ikipe APR FC, nibwo nari bubonaguye ku kavidewo barimo baramubwira bati hoji mu ikipe ya APR FC, ugende uzabona umwanya wo kubanzamo, ni ekipe yo mu cyiciro cya mbere. Mamadou Sy ni gutyo yaje mu Rwanda, aje gukinira ekipe ya APR FC. Kuri izo mpamvu rero, ekipe ya Yanga nayo yamaze kumubonamo ubushobozi. Ewana, yamaze kubona ko ari umusore ushoboye kandi ko karashoboye. Bamwe muri mwe mujya mugenda mumusebya ngo ntatsinda. Mamadou Sy hari impamvu adatsinda. Ariko ekipe ya Yanga yamaze kubimuvugisha, ndetse binavugwa ko ekipe ya APR FC igiye guhabwa amafaranga menshi ku mukinnyi, kuri rutahizamu wayo Mamadou Sy aserukira mu ikipe ya Yanga FC. Ayo makuru niyo nari mbazaniye. Naho umutoza, ndaje mu minota iri imbere, turaza kuvugana gatoya. I love you so much, kora subscribe, ndagukunda cyane.